nkuko mwabibonye rero inama njyanama y'umujyi wa Kigali uyu munsi yasohoye amabwiriza akubiyemo ingamba zindi ndazita zindi kuko tumaze iminsi turwana nabyo zo kwirinda ariko twirinda gukwirakwiza icyorezo kuko noneho by'umwihariko twarebye ese turakora iki kidasanzwe ubwo dukomeza gukora ubukangurambaga dukomeza gukora ubugenzuzi kwibukiranya umuntu tumusaba kubigira ibye uriya we utari kumva unaniranye turakora iki hajemo rero akantu yenda nakuta kadasanzwe muri aya mabwiriza karimo n'ibihano kugira ngo muri kwa gukomeza kurwana n'iki cyorezo ahari n'ukomeza kurenga ku mabwiriza bimugireho ingaruka kubera ko turabizi twese ko ari indwara umuntu atarwara ngo ari indwara ye ni indwara yandura kandi yanduza benshi kandi uburyo yandura biratugiraho ingaruka nk'umujyi biratugiraho ingaruka nk'igihugu icyo ni cyo cyari kigamijwe aya mabwiriza rero akubiyemo ingingo zitandukanye arabanza akagaragaza ise arareba andi ninde aya mabwiriza areba akagaragaza harakorwa iki n'izi ngingo zirimo ibyo bihano akaba yaranagiye agaruka cyane cyane ku ngamba wazirenzeho niba umuntu agomba kwambara agapfukamunwa akakambara neza yabisobanukiwe ariko ejo ukabona ntabwo akambaye biragenda bite uramwigisha n'ejo bundi wongere ariko uwo bakomeje kurengaho arakora iki ese niba amabwiriza y'inama ya minisitiri avuga ati ntabwo akabari kari kemererwa gukora uyu munsi ariko ugasanga umuntu ari mu kabari cyangwa se yarengeje amasaha tugomba kuba turi mu rugo saa moya z'ijoro we biragenda bite byaragaragaye rero ko mu bufatanye bw'inzego zose ari iz'umujyi wa kigali ari inzego za polisi ndetse na buri munyarwanda ku giti cye dukomeza kurwana n'iki cyorezo hakabaho ubukangurambaga buzanakomeza bugashyirwamo n'imbaraga nyinshi hakabaho kwibukiranya icyo tugomba gukora hakabaho kugaragaza ingaruka biri kutugiraho igihe bidakozwe neza ariho mwagiye mubona ko tugira rimwe na mukabona hari isoko rifunzwe hari umudugudu ushyizwe mu kato hariya nuko bagaragaye ubwandu bwinshi kugira ngo tubukumire kandi na kenshi ugasanga bwagaragaye kubera ko nk'uko tubibwirwa iki cyorezo iyi ndwara iyi virusi ntabwo ntawe firiberi ujya kuyishakisha ni uko umuntu yavuye mu nzu yenda atakoze ibisabwa ukajya kwinjira aho winjiye ntukarabe ugakora ahantu yenda undi yakoze yanduye ukegerana na mugenzi wawe ntusigemo ya ntera kandi yenda ashobora kuba yanduye cyangwa we wanduye aho rero ni uguhora twibukiranye ibyo bintu tugomba kwirinda niho twagize turavuga tuti reka dukomeze twibukiranye dukomeze dukore ubugenzuzi turebe ko abantu babikora ndetse tunabegere babigire ibyabo ndanashimira cyane inzego zose tutangiye gukorana muri iyi minsi dushyiramo imbaraga haba ari mu masoko haba ari mu nzu nini zikorerwamo ubucuruzi haba ari mu bwikorezi bw'abantu n'ibintu ko bagaragaje nabo kubigira ibyabo aho begerana bagashaka ingamba aribo bazishyizeho kugira ngo igihe byananiranye abe ariho hagera igihe hari cyo kuvuga ngo reka duhane udashaka cyangwa se uri kubyumva nabi wananiranye ikigambiriye rero ntabwo ari ukugera aho umuntu ahana ikigambiriye ni ugukomeza gukora ubukangurambaga no kubigira ibyawe no kubishyira mu bikorwa ariko nawe byumvikane ko niba tumaze amezi ageze kuri atandatu turwanya iki cyorezo ese turakomeza gutya ese uriya utari kubyumva turamufasha iki cyangwa se uriya wananiranye we biragenda bite murakoze ni icyo kiganiro twagira ngo tugirane namwe tubagaragariza izo ngamba n'ayo mabwiriza mashya yashyizweho n'inama njyanama ikigambiriwe ni ubuzima bwacu ni ubuzima bw'abanyakigali ni ubuzima bw'abanyarwanda kandi nongere nanibutse ko kugira ngo
impamvu tunicaye aha uyu munsi tubivugana cyangwa impamvu n'aya mabwiriza yongeye agasohoka cyangwa se impamvu ki mu byumweru bishize isoko rya Nyarugenge ryafunze cyangwa mu mbere yabo umudugudu runaka ugafungwa nuko hari biba bitagenze neza hari umuntu utagize icyo akora neza aho rero niho hambere twabanje kureba ese turakora iki tumara kwemeranya n'iyo principe yo kuvangurika ingamba zikomeze zishyirwa mu bikorwa ariko noneho iki gihe tunazishyiremo dukajije umurego umurego ni ukuvuga ko tugomba kwegera wa muturage agasobanukirwa neza tugomba kumwereka n'izi mbogamizi bishobora kugira ingaruka aho yakoreraga icyo yakoraga n'ubuzima bwe kuko maze iminsi mubona ko twatangiye buriya tudapfusha abantu ariko barimo barapfa ya ndwara burya irica nibyo irica abanyarwanda icyagendewe rero hashyirwaho amafaranga ku byiciro bitandukanye nuko tuvuga tuti ese iyo umuntu atambaye agapfukamunwa 10,000 niba yamucara uko yabirenzeho nuko ayafite nuko ari bushobore kuyatanga kurusha kugura agapfukamunwa kakambara neza k'ibihumbi k'amafaranga 500 ngira ngo ikiguzi cy'ubuzima cyo turemeranya ko nta giciro gifite ndetse hari n'uwavuga ati ndi bukigarukeho nyina ngo Fribert yakibajije na mugenzi we muri Arabie ku bushobozi hari n'uwavuga ati yenda yungayo nayo ni make hari n'uwavuga ati yenda yungayo ni menshi niyo mpamvu natangiye mvuga ngo ikigambiriwe hano si uguhana ikigambiriwe ni ukubanza kugira umuntu abyumva bigira ibyo ariko tugeze aho mu mezi atandatu tubona ko hari ababirengaho nkana kubera ko bumva ko hari bitabareba hagendewe rero ku bintu bitandukanye hari kuvuga ngo agapfukamunwa cyangwa se gufatira umuntu mu kabari kuko wagiye mu kabari rwa afite n'ubushobozi bwo kuba yagura izo nzoga hari uwarengeje amasaha yo gutaha yaba agenda n'amaguru cyangwa agenda n'imodoka ndetse hari no kuba umuntu ari mu kazi akarenza umubare w'abemerewe kuza mu kazi hagiye harebwa rero ibyiciro by'izi ngamba mu buryo butandukanye n'igikorwa cyangwa se yaba ari mu kazi ndavuga mu bigo byigenga cyangwa mu bigo bya leta naho muri uko amabwiriza yashyizweho n'inama ya minisitiri avuga umubare w'abantu bagomba kuza mu kazi uko bangana n'uko bagomba kuhaza bikagaragazwa ibi nabyo kandi birareba n'inzego za leta ubu rwose mu kanya n'ujya muri iyi nzu turi gukoreramo uyu mujyi wa Kigali ugasanga twarengeje 30% y'abakabaye bari mu biro ubwo natwe aya mabwiriza aratureba nujya hariya hakurya muri I&M Bank ugasanga bayarengeje 50% bakagombye kuza mu kazi n'abaye amabwiriza arabareba rero hari nk'aho mu bigo hari amafaranga tuvuga tuti umuntu waje mu kazi yafashe icyo gitekerezo cyo kuza mu kazi cyangwa se yasabwe kuza mu kazi bikica amabwiriza ubwo n'umukoresha we nawe arabigiraho biramugiraho ingaruka cyangwa ikigo twagiye rero tureba icyiciro kibwiriza bisaba kwirinda covid tukareba noneho by'umwihariko n'ikigo cyangwa se inzu y'ubucuruzi cyangwa se company runaka igomba nayo gufasha cyangwa se gushyiraho uburyo bwa buri kigo bwo gushyiramo aya mabwiriza urumva ko niba uje hano mu mujyi cyangwa ku nzu ikoramo ubucuruzi ugasanga ntago dufite akuma gapima umuriro cyangwa ntabwo dufite aho abatugana bakarabira ntabwo biri bubazwe umukozi w'umujyi birabazwa ubuyobozi bw'icyo kigo ku bushobozi bw'abantu badushaka ko badafite ayo mafaranga dusanzwe tugira ibyiciro bitandukanye by'abanyarwanda uko bishoboye tugira rero n'icyiciro koko cy'abantu batishoboye buryo umuntu atishoboye ibyo akeneye abifashwamo n'ubushobozi n'ubuyobozi bwite bwa leta ushobora kuba utishoboye udashaka kugura mituweli do sante ngo wivuze hari uburyo kibikorwa kugira ngo uyibone ushobora kuba utishoboye udafite aho utura nabwo hari uburyo kibikorwa ndetse ushobora no kuba utishoboye kugira ngo wakwishyura aya mande ariko ntabwo biguha uburenganzira
bwo kuba waba ikibazo kuri sosiyete ku muryango nyarwanda ku Banyakigali. Icyo gihe rero nawe ugomba kubahiriza aya mabwiriza ndetse wanayakora kenshi wabura n'amafaranga ariko ukomeza gukora ayo makosa ngira ngo hari uburyo amategeko y'u Rwanda ateganya abantu nk'abo bahanwa si no ku muntu utishoboye gusa yewe na wa wundi ukomeza gutanga amande ugeza ukabona ko byabaye hari nyango nko kwigumura cyangwa se gusuzugura ibyemezo by'inzego za leta ubwo amategeko nayo agakurikizwa. Nongere mvuge ko hano rwose ikigambiriwe byumvikane ni ubuzima bw'abanyarwanda ni ubuzima bw'abanyakigali kandi imibare uko igenda izamuka ishaka kwangiza ubuzima bw'abantu ku giti cyabo ku gihugu ariko ikangiza nawe n'ubuzima mu bukungu bw'igihugu kubera ko abarwaye barakeneye amafaranga yo kubavuza barahagarika akazi ni ukuvuga ngo bya bindi bakoraga birahagarara ugasanga n'uruhererekane rw'ibibazo kandi byatewe na wa muntu kuko atakarabye intoki gusa aho niho dutangira hari no kugira ngo tubyumve. Kansabe mugenzi wanjye agira icyo avuga kuri aba bana b'inzererezi ndetse no kwishyura hakoreshejwe momo tuze kugaruka no kubacuruza ibiribwa. Ya murakoze ku bibazo mugiza mubajije wenda mpereye nuko byo nyakwa yari amaze kuvugaho cyane cyane rero n'abatishoboye ngira ngo abisobanuye neza kuba utishoboye ntabwo biguha uburenganzira bwo guca ku mabwiriza ya leta amabwiriza yo kwirinda covid icyo rero ni ntabwo bigomba kuba impamvu hatazabaho n'abazabyitwaza ngo sinishoboye kugira ngo atishyura ayo mabwiriza kandi wenda yari anabishoboye byumvikane yuko navuga ngo ukuba utishoboye nawe amabwiriza arakureba kandi n'ibihano bizakugeraho nk'uko nyakwa meya yamaze kubivuga no muri aya mabwiriza birateganyijwe n'umuntu uzafatirwa muri mu ikosa rimwe inshuro nyinshi hazabaho ko igihano wahawe kikuba kabiri ariko nurenze inshuro ebyiri noneho habe kuba hakurikizwa ibihano ndetse na n'uburyo bwo gukurikirana mu buryo bw'ubugenzacyaha kuko ruho urigomeka ku mabwiriza ya leta ibyo rero ntabwo nkunya kwa meya bivuze ntabwo ikigamijwe ahangaha ari uguhana abantu ikigamijwe ni ukongera kubibutsa inshingano zabo waba wishora waba utishoboye kubahiriza amabwiriza ya leta ariko kandi utabikora ibihano birakugeraho wenda icyo nicyo nashaka kongeraho hanyuma ku byo babajije nyuma wa Kate Radio by'abana b'inzererezi ngira ngo hari gahunda tumazemo iminsi guhera mu kwezi kwa gatanu tukiva muri gahunda ya guma mu rugo yo gufata abana b'inzererezi bariho barazerera kubata inzererezi ni ijambo ritari ryiza tukabasubiza mu ngo mu miryango yabo ikiri cyiza navuga ni uko aba bana navuga ngo abarenga 99% ku ijana ariko nanavuga bafite imiryango bafite ababyeyi ntabwo ari abana b'impfubyi ntabwo ari abana badafite kirera n'abana bafite ababyeyi ibyo rero turabikora gusa nyine hari ikibazo kigaragara cy'uko wenda mu miryango harimo ikibazo umwana ntabashe kuguma mu rugo umwana hakora abana bigomeka ntibagume mu rugo ariko nanone icyo umuntu yavuga ni uko abarenga 1500 mu bana tumaze gusubiza mu ngo 1500 twabasubije ariko muri bo abarenga 400 barongera bakagaruka mu muhanda ni ukuvuga ngo abenshi bafite imiryango kandi bagumayo abo mubone rero ubu ngubu akenshi ni wa mwana uguma agaruka akenshi gahunda rero izakomeza dukomeze tuyikore ariko tunegera n'imiryango tukaganira nayo ndetse n'ababyeyi bakaganirizwa ku buryo buhoraho ariko n'ibihano ngo bizagiye bishyirwe mu bikorwa ariko icyo tugamije nanone cyane ahangaha ni ubukangurambaga no kubwira abana bakaguma mu ngo tugarutse wenda kukira n'aya mabwiriza nuko nanone ikirebana n'abana iyo turebye mu ngingo ya kane agace ka mbere kariya no kutambara agapfukamunwa aha naho birareba abana umwana uri hejuru y'imyaka ibiri utambaye agapfukamunwa kandi ari ahantu hari abantu benshi bigeza yibazwa umubyeyi we ni ukuvuga ngo responsabilite iri ku mubyeyi na wa mubyeyi ufite umwana uri mu muhanda responsabilite iri ku mubyeyi kumenya ko umwana yatahiye igihe kumenya ko umwana ari mu rugo ntarenze amasaha no kumenya ko umwana ariho aririnda ibirebana umwana yirinda kandi akurikiza amabwiriza yo kwirinda covid. Hari ikindi babajije cyo kirano kwishyura hakurikijwe ikoranabuhanga ngira ngo none mu mabwiriza biri navuga ngo biragaragara icyo twagaragaje nk'ikosa cyangwa igikorwa kibujijwe ni umucuruzi wakwanga kwishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga
nuvuga ngo ngende umuguzi ngiye kumucuruzi ntabwo nshaka kumwishyurana n'amafaranga y'inoti ndashaka kumwishyura eda nkoresheje momo cyangwa se ndamusaba akoreshe iriya code nkoreshe momo cyangwa se nkoreshe Airtel Money cyangwa se wenda transferring amafaranga kuri konti uko ikoranabuhanga ritandukanye dufite ubu buryo kwishyura icyo gihe umuguzi asabye umucuruzi kuba ariko ashaka kwishyura umucuruzi akamwangira icyo nicyo turi kiroke kiragaragara kibujijwe uvuga ngo kwishyura ni noti ntabwo twabihagarika ariko igihe umuntu ashaka kwishyura n'ikoranabuhanga umucuruzi akamuhakanira ibyo nibyo kosa abagomba kugira ngo n'ibindi bishobora kongerwaho nuko asabwa guhita ashyiraho uburyo bw'ikoranabuhanga byo kwishyura ibyo atabufite kugira ngo yorohereze kandi bijyanye n'amabwiriza cyangwa n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bishishikariza abantu kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga ngira ngo wenda icyo cyagira ngira ngo cyari gikurikiyeho n'icy'abacuruzi basimburana ese ibicuruzo byabo ngira ngo nyakwama mire yabivuze aya mabwiriza yose ariho harajyaho dushyire ubuzima imbere y'ikindi icyo ari cyo cyose niyo mpamvu amabwiriza avuga ati abacuruza abakora abacuruza mu masoko ni 50%. 50% rero tuyubahirize kuko turanga ubucucike mu masoko kugira ngo indwara itihute turebye no mu masoko ibibazo twagizemo muri iyi minsi byaho byagaragaye ko ubwandu bwari bwabaye bwinshi mu masoko akagira n'afungwa nuko hari hagaragayemo icyo kibazo nuko hari hanagaragayemo yuko hamwe muri ho n'ayo mabwiriza yo gucuruza ari bakeya batari yubahirijwe ni ukuvuga rero ngo igihari ikigamijwe cyane ahangaha tureke kongera ku ntabwo turi mu bihe bisanzwe abantu ndatubyumve gutyo ntabwo turi mu bihe bisanzwe turi mu bihe bidasanzwe bisaba kwirinda covid bidusaba gukora ku buryo budasanzwe no kugira ibyo twigomwa mu kuko dusanzwe tubayeho kugira ngo twese tubashe kwirinda iki cyorezo kandi nitubikora tukabikora uko tubisabwa ntikizagitsinda vuba twongeye dusubire mu buzima busanzwe ni ikintu rero dusaba wenda abanyakigali n'ahandi hose aho bari ni uko amabwiriza ashyirwaho tuyubahirize si ngombwa ibihano bigomba guhanwa ariko navuga yubahiriza amabwiriza uko ateye uko ameze turwanye iki cyorezo ku buryo bwa vuba no dusubire mu buzima busanzwe nkongera ariho uko busanzwe ni ukubyumva muri iyo sanse yo kuvuga ngo amabwiriza ni ngombwa ko tuyubahiriza niba wenda uri bucuruze kuri 50% ese ibyo waranguye wenda urarangura gute ku buryo bitazangirika urebe nawe uko wiyoruganiza muri wowe mu bucuruzi bwawe kugira ngo ubashe kujyanisha n'aya mabwiriza ariyo.